bumvise ko hari abagore ba like ajya mu bukwe akabona undi mugore w'inshuti ye mugenzi we yazanye isakoshi 1500 agataha umugore we akora akazi kamwe 1000 kandi aturangure ya sakoshi ariko nanone nanone ika no kwiha abakobwa nge ni kasa nimbuje kunteta wagiye gutira imodoka inshuti yawe uje kunteta witwaje imodoka abahunga abahungu barahari bajya gutereta bitwaje bagiye gutira imodoka kugira ngo ajye kwiyereka umukobwa sivyo uwo mukobwa nakugira ngo njyana uyu munsi ndari mu restaurant ya Tradition Group nibyo wamweretse aho sivyo kura wabunga wajya nago na blaming nibyo wanjyanye ntari ntagari bumbwiye ngo namujyane kuri reviri hasi kandi yaramweretse karenze kwa kubwiyendesha arasohokera aho hanye na wig yambaye bro arasohokera aho hanye n'isakoshi afite bro ibaze wig ya miliyoni yagiye kwicara mu marangi hey okay mu marangi ntagari ahantu hacuruze nako nibutse si by'abantu bose bajya ingeri zose zijyayo ahubwo nuko badiri ibiciro biri affordable nyine kuri buri muntu wese akahisanga ku muntu ko ashaka kukugurira iPhone 16 Pro Max nawe ubwe atunze teke kamba bwira mwanda njyana ntange impyiko yanjye none phone yanjye ngiye kwibereka yibonera telefone ngo kambereke telefone yakase si my phone si guys ntaga ari byiza ko utega mu mugabo cyangwa mu musore mukundana ese reka tuvugisha ukuri uwo muntu ari kugutereta sibyo ari kugutereta arifuza ko agushakamo umugore w'ejo hazaza sibyo ezempe tumeze bien yemeze neza ntimenye mfite umunwa nacagize mfite umunwa muremure so munaho umuntu uri kuvuga nawe uri kuvuga bwa witonze manje mbasuhuze kundi warahumbuye munaho neza meze mte katwara mu buri irengero nge meze neza ndashima imana n'abantu n'isi muri rusange nizeye ko nawe meze neza nizeye ko Liliane aka n'agakozi nawe nahasize nizeye ko kwitwaye neza Nizeye ko kabashimye. Kwaburiye irengero. Shani kuri ibintu bizaza. Zaratu mukuye. Ubishakanya ndikire muri comment. So nizeye ko mumeze neza. Ngiye rero ngarukanye ibi vibe, ngarukanye ibintu byose nabonye, none naragiye. Nabonye ibintu byinshi cyane ugiye bitandukanye, ibintu byose ndabigaruye. Nzanye inkuru, nzanye umuntu, wanzanye ibibazo, kira kitu. Liliane nawe mubwiye before yuko twicara ahantu nababwira ikintu numva mbese kinzanye cyane kuvuga aho nakibabwiye mbo meze neza nanjye meze neza ngakate kamabwiza ukuri inshuti yanjye irwaye iki agacuma mujye mubwira ngo kamere kagishyushye mbo sinshak tuze uyu munsi nimvuga tuze uyu munsi murakoze abantu bazana agashishe mu like tuze so guys tujye kuvuga kuri topics igira iti ese ni ukubera iki abakobwa nyine baba bashaka guprofita abatipe bari kudetinga donc urugero ahatijyanya ku muntu tipe no akumva icyo atigeze agera mu buzima bwe uwo muhungu wakundana ako nanone nanone ni muri bible byanditse nihe nago mbizi ako nzi ko iryo jambo rikoreshwa ibyifuzo by'umugore birangirira ku mugabo ese wari umugabo wawe aba ari umusore muri kudetinga none umugabo ava mu ki ava mu musore ni ari umugabo wawe ndabyumva yarakugize umugore aho se gihe ari umuntu muri kudetinga muri ako byo mbishyigikiye nimutse ko hari abagore ba like ajya mu bukwe akabona undi mugore w'inshuti ye mugenzi we yazanye isakoshi 1500
agataha umugabo akora akazi kamembe umbidesa kandi aturangure asakoshi tinabonye sakoshi mama mayel yarafite ndayikunda mva tugomba kuyungurira sa basore gusa rero nabagore na so kubera ako ntabwo nge na kumva uburyo ushaka kubura umukobwa mbere yo gukutana no muhungu wabagufite ayo mayinte wayagiraga iyo kanzu wayiguraga kandi waguraga ihwanye n'ubushobozi bwawe kubera yuko ubizi neza yuko uwo muhungu nako nta muri mu buzima bwaje mu ndi muntu niba yego ndabyumva kuba yakwitaho wenyine oya kuba yakwitaho ndabyumva kubushobozi bwariko wishaka ngo niba mukundanye wasokeraga mu marangi ndabasoje uba nimba nasokeraga mu marangi ugomba kungeza Marriott ugiye kugiye kuvuga ngo ajya gusohokana muri Marriott we ayo mafaranga se hanza harahantu none ahantu harahenze banange kambabwiza uko ese wamusiwe baramkubita baramkubita bya bintu bya movie wamusiwe ugatuma ugatumiza best brown mukaisangira cyangwa ukamuteke baramkubita bingahe mukari movie nitwarayibabujije oya sina ngombwa yuko wenda bagusanze mu rugo ushaka no kugenda ahantu runaka mukanatumiza best brown mukayirirayo singombwa hari ahantu ahendutse bijyanye cyangwa se mukajyaho ngaho mu marangi mukakomeza mukenjenga mu marangi niba cyakoze abaye afite ubushobozi buri hejuru kuba yagusohokana aho hantu we kuri we nta kintu bitwaye ari nawe ubwe wagusabye kuba mwajyana ngaho aho ndabyumva abo nibo babandi amubwira ati shenge na nkiki shenge nago najya kuri date njya ngiye kuri moto uranyereza kandi wirirwa utega bisi atega bisi twegeranye ugenda ugenda uhagaze ako waba n'umuhungu kamwifuza toyarahengaga ukatumwa babe sinjya ngenda na moto ngwara asma ngwara iki ariko nanone reka no kwiha abakobwa nge ni kasa nimbuje kunteta wagiye gutira imodoka inshuti yawe uje kunteta witwaje imodoka abahungu barahari bajya gutereta bitwaje bagiye gutira imodoka kugira ngo ajye kwiyereka umukobwa sivyo uwo mukobwa nakugira ngo njyana uyu munsi ndari mu restaurant ya Tradition Group nibyo wamweretse aho sivyo kura aho ngaho njye ntago na blame nibyo wanjyanye ntari ntago ari bumbwiye ngo namujyane kuri reviri hasi kandi yaramweretse karenze ari ho handu uzasanga umwe ngo atangiye ku blame ngo ko waka ibintu birenze ngo se kubera iki ntago kwaka ibyo wamweretse nibyo agusaba sibyo nimba waraje kuntwara muri korora y'inshuti oya akenshi abantu njye nari ndi kuvuga niba abakobwa usanga akundanye n'umutipe acuruza inkweto muri downtown sibyo umuhungu sinize niba abandi birwa bahamagara abantu bagafataho ibiceri umukobwa abonye umuhungu wenda umuhungu nimba bwa mbere ngo agasore katirariye ni karongore imwe yirariye ashaka udufaranga akujyana aho hantu hahenze sibyo kugira ngo anakwemeze nyuma yaho urakomeje ntabwo ari byiza gusa nanone umva inshuti yanjye irwaye agacuma mutabyita pe mwihangare ntabwo mumurangire basi mwandike muri comment cyangwa se mumamagare mumubwire ikintu cyiza agacuma utabara umwana w'umukobwa arapfuye reka tugaruke hari abahungu bisimbukuruze kandi bivuga uko sibyo buri gihe sinzi tu blaming abakobwa ngo bakwakirenze bagize ute uwo muhungu usanze umukobwa ashyiraho wig sibyo yo muri zuri ya miliyoni naje gusanga ziyari ngo ni za miliyoni n'igice ntabyo narinze
usanze ni yasanzwe ashyiraho sibyo asanzwe yambara inkweto ya Ojia tajye bazitanguka izo nyine urumva as isakosha twara ni Oji nagatwara zino twebwe dusanga muri chic ugiye kumutera tubisanze ibyo bintu kuko utari kuri revoye uri kumva ko akuba kubwiye ngo ushire ndashaka wigya ikinyire guhe bwoko uri kumva kujyanye ku indirevo ko akubwiye ndarasohokera aho hanye na wigya yambaye bro arasohokera aho hanye n'isakosha afite bro ibaze wigi ya miliyoni yagiye kwicara mu marangi hey okay mu marangi nagara ahantu hacinze nako ndibutse si by'abantu bose bajya ingeri zose zijyayo ahubwo nuko badiri bicira bira affordable nyine kuri buri muntu wese akahisanga nagara uko haciriritse okay akisanga tuvuga nyine wigi ira ahantu nyine itagakwiriye eh bantu hari abantu bameze nk'atwe basokoje imisatsi yabo iraho itabatwaye na sense sivyo uwo mukobwa nge nawo kuri sedanye nawo nge tu umurenganye nitandukanyije nabo kuko niwe wisi banjire twishima aho tugira ute dushyikira nta kindi nge nababwira umuntu wese Liliane nimba ziko atateze kuzasohokera mu kabari yidetingwa n'umuhungu w'inzoka sivyo urabyemera we muhungu nimba ukuta zaba dore Liliane sohokera ngo harya ngo bahita kimihura ngo bahita ariko hambwira ngo abantu bahenze ngo byadanje ntago narindi gutanga urugero ntabara ari kubera no wenda masohokera niba udafite ubushobozi bwo kumujyanayo hari ahantu hahenda hitwa Baterete Nufura ngo brusheti hano abantu bigurira sexa bigurira igihundo. Bavuze turasana icumi n'inoza. Eh natwe twane. Ni ibihumbi 10 banza ariko ndana babeshya atari 10 arenga. Uri kwibaza. Umukobwa mwahuriye aho hantu yagiye mu gitaramo kinganzo ngari kinyamibwa kiki. Hey. We quick expecting ako. Sorry. Nyuma yaho uzamujyana atmosphere ya gufatigura cyatanu akakugira nukwanga aho wamusanze buri wese na revoye aho wamusanze uzamujyana yo cyangwa se umujyana harenze nagaza asubira inyuma sibyo ikindi bakobwa na iyo wigo wayiguriwe n'igisaza urumva iyo wigo wayiguriwe n'igisaza wayiguriwe na anko wantuza na ntuza sibyo Uncle JJ. Uhuye n'umuhungu kandi ngo urashaka kubaka ngo urashaka umugabo w'ejo hazaza urashaka kumubonamo zamvi na Uncle Nandi. Urumva bishoboke? Akwiruve. Ikindi nagaba abahungu muba mudatingana nabo ni nkawe rega. Ese kuki wowe ibyo ngibyo uri kumusaba utabyikorera? Iyo mpamvu gutera kuba utabyikorera rero. Ninayo mpamvu imutera ubwe kuba nyine kubigukorera bimugoye niba ufite imyaka 23 ufite umutipe imyaka 25 uribaza umutipe yararangije kwiga ryari atangira gukorera amafaranga ryari kugeza ubwo kuri iyo myaka yaba afite amafaranga kugusohokana uko ashaka nawe ari kwiyubaka niba mwese muri kwiyubaka bijyanye muri uwo mujyi umwe we quick expecting akumuntu ko ibintu byajambo byahaze byakaze byajambo rikomeje kugorana urumva ku muntu ko ashaka kukugurira iPhone 16 Pro Max nawe ubwe atunze tekene kamba bwira mwandange hanyu ntange impyiko yanjye none phone yanjye nengiye kwibereka nibonera telefone ngo ambereke telefone yakase si my phone si rero impyiko imwe ngiye kuyitanga nta kundi kibazo ntabwo nzaba yitangira nta nshuti Liliane nta makuru agira ngo basa ntangire uretse kubaza kubivuga gusa hano turi buta ariko ni Samsung nitabira kuri no gatushe ntabwo twabura byose do ni Samsung nitabira kuri no telefone ariko nshaka ko umuntu umpamagayeho kuko mukundanye n'umuntu ufite ino telefone
niho mwakundanye uyifite. Uyifite. Ari inga ifite. Aje kugushya mu 16. Basi nuna shatse techno. Hari n'ibindi bintu byumvishije. Ngo ari uhere hasi uzabuka cyangwa se Infinix. Ari ibindi bintu biri mu bakobwa riya. Umukobwa turi mu 12. Uko akabye ni kuje. Mu kwa mbere ku itariki 30. Abakobwa tugiye gushaka abashiri. Kugira ku itariki 14 nzabone gift. Nzasohokera harenze. Nza. Aha. Bahungu muragiye muri menge. Tubikozemo si tubiri. Dore ngiye akanamaye kandi ni ka. Ako nagiye dutera amabuye. Ntihagire nte nta mukobwa me muki. Hari nk'igihe tuvuga ibintu ngutya kuri kamera wenda bakumva ni nk'umuntu runaka turi kuvuga mu byukuri nta n'umuntu habe numwe kabisa nuko tuba twarebye ubuzima buri kuba hano ibintu biri kuba hano natwe ibyo dukora we not perfect natwe ubwacu hari ibyo tuba turi gukora tuba turi kwiga tukanigaya tukamenya ngo wenda niba hano hantu twakora Then I'm going to go confirm the comedy on the cone. Tanya Kumi was a bit of the hat. Jam the car. Jam a man and I, eh? I don't wish she was an ego. I could was. I could be Janet, Vijanet, the financial in the Janet. Surely, you go, dear Mazat. Nibia, you just call about Kutuaza, Mkoba, and you know, Kokunuma Murukundan. Rumva, no, Akaja. Nyuma y'icyumweru akahita atangira kukubwira ibibazo bye byose kubwira uburyo mama arwaye ngo ari hehe gakubwira uburyo sogokuru nyogokuru kwa onkere yitabye imana ntayo kumushyira mwamvandimwe w'umukumuturanye munsi yo kwa sogokuru iki akakubwira ibibazo byamva hehe ntanya kukubwira ko umuzima bwatarakirinda ako kantu kagezweho kabakobwa ngo mu buzima bwanjye shwari gusinda kira hinda bugumva kandi mbambone byiza ngo ndasikundra kandi shawazimo no kusifotorezaho yageri wabo impande y'ikimotera kahitanaga akajugura urabyo waguze shabakobwa no kuri mu mujya mune shabakabikubwira kugira ngo numuhuru urabo uzamuhe Rwanda urimo amafaranga wakobwa no kuri kimana mujya mune relationship kugira ngo relationship bari bakemura ibibazo ya Nago ari byiza ko wex akusimana nabo njya gukoresha iryo jambo ntago ari byiza ko utega mu mugabo cyangwa mu musore mukundana ese reka tuvugisha ukuri uwo muntu ari kugutereta sibyo ari kugutereta arifuza ko agushakamo umugore w'ejo hazaza sibyo utangiye kumukosa amafaranga ngara gutyo uri gutuma agurisha na matera yararagaho basore namwe ni wenda ni mugera igihe cyo kuba mwajya muri urwo rugo nimba yemeye ako sinzi nimba yakemera mugiye muri urwo rugo mwajya muri urwo rugo ahubwo ati rero ibyo nari kugutungisha wabimaze kera ashaka kubigenza nawe abahungu namwe ni mumenye ubwenge sibyo umukobwa utakubaza ngo tuzabahe ese utakubaza ibyo bibazo ukubaza ngo tuzasohokera he ubundi wowe wumva uzamujyana mu rugo akivuga kukubwira ngo kumushare ka dusevinge aya minivari z'abana uvugishije ukuri ibyo bintu ubundi uburi kumva ibyo bintu azabitekereza ntabwo ntekereza ko sha nawe wowe cyo kuziza zakubwira ngo nkumbuye kujya nkumbuye kujya handi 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 umva umva mana yanjye hari wine nkumbuye ibyo byazabikubwira ubyite nuvuga ngo icyo cyangiye wumva kakanya ngiye kasa nkubwira ubu ngo tutarajya mu mago ukiri kureta witekereza ko nta kuko IQ umuntu na hantu yanditse ngo ngigeze ahangaha ngirahinduka ngigatekereza ibi cyo koza mukabera mugendereho yahinduka mukabera rero kandi mukabera rukuntu aza kerewe ari aza kerewe wararanje so rero mureke twige gukunda byanjye kunyurwa tunyurwe nibyo dufite ikindi tutararengaho umusore niba uje gutereta umukobwa ugasanga yiguriraga parfe runaka yagiraga imisatsi y'amafaranga runaka ubwe abikoreye ukabona ni ko uje umusanga wikora ikosa ry'uko asubire inyuma ahubwo
shiramo imbaraga. So shiramo amafaranga menshi, shiramo imbaraga. Mwereke ko nyine werekane ko ibyo byo nibyo nanone mujye mwita ku bakobwa. Abantu ari kunza kuri. Sibyo mujye mubitaho n'abakobwa ariko ntagumuye naho byanditse ku mungu ari gomba kuguha gift. Umva ari kubasa kuriza mwihanga namwe. Ntahantu byanditse ko umuhungu ari uha gift umukobwa. Cyangwa se umukobwa uha gift ugombanye. No. Man umuntu nimba guhaye sibye nimba umuntu aguhaye gift like kuri anniversary. Sinago ubundi umuntu ku munsi nimba umuntu mukundana. Umuntu ku munsi ni urukundo. Naguha na ukamu. Man rero ibintu nemutera courage binabona kumwitayeho nawe. Like nimba yaguhaye tuvuga isaha yaguhaye watch. Sibyo. Next time nahanubwiye babihenze nimba umukobwa ugiye gusura umuhungu tuvuge ukamushyira ukajya mu mujyi ukareba t-shirt ya 12k sibyo ukakamushyira mana kanu nawe ni umuntu erega nawe afite amaranga mutima nawe arishima nawe aranezerwa twitaneho ngiye nta numwe kigikiye ngo yite kuri uyu yite kuri twitaneho cyo kintu nababwiye sibyo Liliane anyiteho niteho ntaneho ese dutiye ni maguye ikindi dutekereza ibyo binatuma nyine relationship yanyu dutekereza ejo hazaza yaguka sibyo ntabwo ntekereza ko ushaka umutipe ashaka kuguha tuvuga guha ikanzu uyu munsi ejo wowe ukamuha ishati akabona umuha ishati ejo ndenduka ukabona uyu ngiye umuha ikanzu ejo ndukamuha nawe inkweto nyine hari ukuntu nawe ubwahita akubonamo yuko akomereje mu byose tutarasoza ni akantu gato abakobwa twatubwira ngo aho basohokera ubu ikigezweho ubukwe bwanyu n'ubutabera jariya ntabwo n'umuhungu njyana umpore ubukwe jariya bataha bakaburara ntabwo n'uwo tujyana kwirebero ntabwo n'uwa romantike ubukwe ntabwo nzakora twishime aho dushyikira umukobwa bita nka jodi posting imyenda yambaye agahita posting n'ibiciro byayo niba ari mu mutembere ishakoshi undi bari aho bazarongorwa nande n'umuvuga iwo mesha ni ugati umuntu runaka hari aho nkubwire bareba nyine like ba yaba igihenze akanagishyiraho nuko ahubwo uriya ngiye kuri sede yanjye ngiye ndamushyigikira uriya mukobwa ni ukuvuga ngo umuhungu uri kubona utazafoda we aba yanabikubwiye pe kandi cyo yaguhisha umuhungu ubona utazafodinga ibyo biciro byanditseho jya kwa kasa jya kwa ryi hari abantu bafite amafaranga bazabona ko ibyo bafite ubushobozi bwo kubikemura bazaza bageyo ariko wowe wikwifasa iki muremure twige kumenya nyine urugero rwacu reho yacu tumenye ngo turi ngendi kanaka uriya ni kanaka ikindi ibyo bintu bizana bituma n'abana benshi bifuza ugasanga bibana bashoye mu ngeso mbi n'ubundi yego ibindi byo bashoye mu ngeso twatera ngo wiyige usanga wa mwana wari uzi ameze ukuntu yarabonye kanaka ameze ukuntu akifuza kumera nkawe agaca no muri izo nzira zidakwiye nyine ntabwo ari byiza twige kunyurwa nta kindi kunyurwa mu kinyarwanda cyiza kwishime aho duhikira turatashya amasinde n'amakombe ngiye ndagiye cyane